Muri inkoramutima zanjye kandi muri abana banjye nkunda kandi banyizihira, kuko mbafungurira byose kandi nkabahishurira byose, nkabibaha ku buntu kandi nkabaha amabanga yose y'ijuru, kugira ngo mubashe kumenya urukundo rw'Imana kandi mubashe kumenya ibihishwe abahanga ndetse n'abanyabwenge. Bana banjye, mbifurije umunsi mwiza, mbifurije icyumweru gihire kugira ngo kibabere icyumweru kibakomeza mu rugendo rwanyu kandi kibahuza na Kristu Nyagasani, we witangiye byose kandi we wagaragaje umutsindo we, akawugaragariza ku musaraba agaragaza urukundo yakunze kiremwamuntu. Ndi mu buzima bwanyu rero kugira ngo nkomeze kubatuza ikimunyura ndetse n'ikimushimisha, kugira ngo muhore muri abatoni be kandi igihe cyose muharanire icyiza, muharanire kwisukura kandi muharanire kwera ku mutima, kugira ngo ingoro zanyu zirusheho guturwamo n'ububasha bwa Data. Bana banjye, mbakinguriye umutima wanjye utagira inenge, kugira ngo mbavomerere ibyiza byo mu ijuru kandi mbatoze ikinyura Data, mbigishe inzira nziza kugira ngo mumenye aho mwerekeza ndetse n'aho mugana. Ntabwo nzatuma muyoba amayira kandi sinzatuma muyobagurika, kuko igihe cyose mbamenyera icy'ingenzi kandi nkabamenyera igitunganye. Ibi bihe rero akaba ari ibihe bikomeye kandi akaba ari ibihe buri wese agomba kurwana urugamba inkundura kandi agomba gukomera hatabayeho kujenjeka, ahubwo buri wese agakomera azi ikimukomeje ndetse n'uwo akomeyeho. Hari benshi bari kugenda badandabirana, hari benshi bari kugenda bacika intege, hari benshi bari kugenda basubira inyuma, atari uko batazi icyo bagomba gukora ndetse n'icyo bagomba gukurikiza, ahubwo bakaba baracitse intege mu kwemera, bakabona ko kuyoboka Uhoraho Imana ari amanjwe kandi kuyoboka Uhoraho Imana ari uguta igihe. Uhoraho Imana rero niyo mpamvu aje mu buryo budasanzwe kugira ngo yigaragaze mu buryo bwe bukomeye, kugira ngo abamwihambiyeho n'abamukomeyeho bakemera kunyeganyezwa, bakemera gutotezwa kandi bakemera gutukwa, ariko ntibatandukane n'urukundo rw'Uhoraho, kugira ngo abigaragarize kandi arusheho kubagaragarizamo imirimo ye ndetse n'ibitangaza bye. Ngaho rero bana banjye, nimuhumure ndaje, kuko nzanye na Data, ijuru ryose rikaba ryururutse kubatabara, abakomeye ku masezerano yabo ndetse n'abakomeye ku kwemera, akaba ari igihe cyo kubaha ibyishimo, umunezero ndetse n'umudabagiro. Erega ni igihe cyo gutabara imbaga y'Imana aho iva ikagera, nk'uko Data yayoboye umuryango wa Isirayeli, ni nako namwe abayoboye muri iki gihe mu buryo budasanzwe, mwebwe mwese abamuyobotse, mwebwe abamukurikiye, mwebwe mwashyizweho ikimenyetso kandi mwebwe natoye, nigaragarije kandi nkomeje gukorana namwe imirimo n'ibitangaza. Mbafashe ikiganza nk'umubyeyi ubaramira kandi umubyeyi ubatoza, umubyeyi ubahumuriza igihe mwarize kandi igihe mwababaye, umubyeyi ubamenyera icy'ingenzi igihe umwanzi yabimye kandi yayeretse iki na kiriya, kugira ngo mbagarure kandi mbereke inzira itunganye, nkabereka icyangombwa kugira ngo mutamutaho igihe kandi mutamukerererwaho, kandi nkabereka icyo mugomba kuyoboka, kugira ngo nyine umwanzi atarushaho kubibetana. Ndi mu buzima bwanyu kandi igihe cyose ngendana namwe, kuko nabiyambitse kandi nkaba narabambitse byose, nkaba narabahaye urumuri kugira ngo rubamurikire, mukaba mugomba kumurikira isi yose, kandi isi yose ikaba ari igihe cyo kugira ngo ububasha bwa Data bwigaragaze muri buri kiremwa cyose. Ni igihe cyo gusukura kandi ni igihe cyo gutengeneza, ni igihe cyo gukura mu mizi imisemburo yose y'umwanzi, ni igihe cyo gukonoza kandi ni igihe cyo kuyungurura, kugira ngo ibibi byose bikurwe mu nzira, bitwikwe kandi bikongorwe, kandi akaba ari imirimo ikomeye kandi tutazahagarika tutarangije. Niyo mpamvu rero turi ku rugamba rukomeye kandi turi kurwanira ikiremwa muntu, ababizi ndetse n'abatabizi, kuko abana banjye bose ngomba kubageza ku mukiro w'Uhoraho kandi nkabasobanurira. nzabasohoza kuri Data. Nimukomere rero mwakire imbaraga zibafasha kurushaho kumenya Imana ndetse no kurushaho kumenya urugamba buri wese ahagazeho, kuko atari igihe cyo kureba ku ruhande, ahubwo ni igihe buri wese agomba guhagarara yemye kandi akamenya urugamba arwana narwo, kuko isi iri kugenda yerekeza habi kandi ikaba iri kugenda inyeganyezwa, ikaba iri kugenda igana hirya no hino iri kuzungamuzunga, ariko kandi tukaba tuje mu buryo bwo kuyikomeza no kuyihindukiza no kuyambika ububasha ndetse n'ububengerane. Ntabwo rero tuzayambika ububengerane hakirimo ikibi, niyo mpamvu twabanjije urugamba rwo gusukura, urugamba rwo gukarabya, urugamba rwo kumesa, urugamba rwo gukuraho ikibi cyose ndetse n'ikiri imbogamizi. Ibikorwa byacu rero tubirimo, nubwo isi mwene muntu atari kubasha kubimenya cyangwa atari kubasha kubibona, ariko kandi abafite amaso ya roho abo bose barabona ibikorwa byacu kandi bakabona n'imigambi shitani ifite ku kiremwa muntu. Niyo mpamvu abazi ubwenge ndetse n'abahanga n'abanyabwenge mu by'Imana, abo bose twahaye imbaraga kandi twahaye ubwenge bukomotse mu ijuru butagengwa n'isi, bazi icy'ingenzi kandi bazi icyo bagomba gukora, ari nayo mpamvu bari kugenda bakura akarenge mu by'umwanzi aho bari baragiye bakigeramo. Benshi bari kwishakira inzira, benshi bari kwishakira tike, benshi bari gushaka ubuhungiro mu mutima wanjye, nanjye rero nkahora nkukinguye kugira ngo abaza bangana simbasubize inyuma kandi mbakirane urukundo, impuhwe ndetse n'imbabazi. Umutima wanjye ufunguriye buri wese, ababi ndetse n'abeza, kugira ngo baze mbavomerere kandi mbahe byose ku buntu, kuko nabihawe n'umwana wanjye kandi nkabihabwa na Data. Bityo rero buri kiremwa cyose nkaba nkihetse kandi nkaba nkishyize mu mugongo wanjye, nta n'umwe rero uzanyigushura kandi nta n'umwe nzarekura, keretse ba bandi mpeka banduma, ba bandi bagenda bigaranzura, ba bandi bagenda basimbuka, ariko kandi n'ubwo basimbuka nkagenda mbakurikiye, kuko ntifuza ko hari umwanzi yanyaga. Bana banjye rero mwese mbabumbiye hamwe, nimukomere mwakire imbaraga, mureke gutega amatwi umwanzi kandi mureke kumuha urwaho, mukinge inzugi zose kandi mukinge imyenge yose umwanzi ashobora kwinjiramo, kuko akenshi abashukashuka kandi akabereka iki na kiriya, yamara kubashyikira akabasekera, akababyina hejuru, akabagaraguza agati, nyamara nta cyiza bafitiye kandi nta cyiza ashaka kubagezaho. Agenda abareshya akabereka ibishashagirana mukagenda mubikurikiye, nyamara nyuma y'ibishashagirana mukahasanga umushari kandi mukahasanga ibirura. Abazi ubwenge rero iyo bagezeyo baza bwangu bantabaza, ariko kandi hakaba n'abagenda bagafatwa bugwate ntibabashe kumenya kumwihugushura kuko baba bamwihaye wese. Aho bose rero ari ababasha kwinyugushura ndetse n'abatabibasha bagira intege nkeya, bose ndi ku rugamba kugira ngo mbarwanirire kandi mbatsindire. Ngaho rero nimbifurije kugubwa neza mwebwe mwese muri kuri urwo rugamba, kandi namwe bana banjye twifatikanyije kurwana kugira ngo turwanirire abadashaka kandi turwanirire abameze nk'abasinziriye, kugira ngo tubameneho amazi kugira ngo bakanguke. Erega nta n'umwe tuzasiga asinziriye, nta n'umwe tuzasiga akigohetse, kuko ari igihe cyo kubona kandi akaba ari igihe cyo gukanguka. Nkagira nti nimukanguke burakeye, bityo mutangire urugendo kandi mutangire ibikorwa, kuko ibikorwa byacu biri kugenda byihuse, kandi nkaba nkomezanyije n'abihuta ndetse nkaba nkomezanyije n'abashaka guhinduka. Ni igihe rero cyo kutagendana n'abanebwe n'abaseta ibirenge, kuko hariho benshi bagenda basiriba, ariko kandi buri wese nkaba naramubwiye kandi nkaba naramuburiye, kuko hirya no hino nahatanze imburo yanjye kandi nkagera kuri buri wese, ari abakomeye ndetse n'aboroheje, abatarumvishije icyo nshaka kandi batarumvishije icyo Data yifuza, n'abatarashatse kumva kandi n'abatarashatse guhindukira, ba bandi banga nkana kandi ba bandi babandi bakosa babishaka, bakumva ko kuba batazi iki na kiriya batazabibazwa, ariko buri wese azabazwa impamvu atamenye, kuko hariho benshi birengagiza, bityo bakumva ko bari mu kuri, nyamara icyo twatanze ndetse n'icyo twamanuye mu isi atari icy'imfabusa, buri wese agomba kukiryozwa. Ni igihe rero twamanuye ububasha mu isi, ariko kandi tufiteye ikiremwamuntu urukundo rukomeye, cyane cyane tumanura ububasha bwo kumufasha kugira ngo mwene muntu abashe gutungana, kandi mwene muntu areke imigenzereze ye mibi, areke icyaha, ariko kugira ngo yakire ubwo bubasha twari twururukije kugira ngo bufashe mwene muntu guhinduka, ahubwo mwene muntu yakiriye ikibi, bityo intambara n'amatiku biravuka mu mitima ya benshi. Niyo mpamvu rero hirya no hino mu bice bitandukanye hahora induru kandi hagahora imirwano, hagahora intambara za hato na hato, ariko kandi tukaba tuje guhosha intambara, kuko ingoma ije ari ingoma y'Uhoraho, kandi ingoma y'Umwami, ingoma ikomeye, kandi ingoma ya Data izahanga byose kandi igashyiraho byose mu mahoro ndetse no mu munezero, akaba ari ingoma idasimburwa kandi akaba ari ingoma ikomeye cyane. Mwese rero niyo mwategereje, ngaha rero Data araje kugira ngo yiyoborere, kugira ngo yitegekere, kugira ngo yigengere, bityo abakomeje gutobatoba ndetse n'abakomeje kugenza nabi kugira ngo abo bose bakurweho, bityo buri wese abereho gutanga amahoro kandi abereho guha mugenzi we amahoro. Uhoraho Imana amanuye amahoro n'urukundo mu isi yose, ariko kandi abadashaka ayo mahoro, abadashaka urwo rukundo, ni igihe cyo kubakura mu nzira, kuko nyine ikiri imbogamizi cyose kizakurwa mu nzira, kizakuburwa mu myanda. Hari benshi bafuza kuba imyanda nyamara atari ko byakagombye, kuko naje kuburira buri wese kugira ngo amenye igitunganye kiri cyiza, buri wese aharanire amahoro y'umutima we kandi aharanire amahoro ya mugenzi we, buri wese ayashakashake kandi ayaturemo, kuko Uhoraho Imana yabirukije mu isi, ariko kugira ngo bayakire bakiyakirira amahane. Hari benshi badashaka kuba mu rumuri bakifuza kuba mu mwijima, akaba ariwo bigumiramo, kuko nyine umwijima ubaha gukora ikibi kandi ukabaha kwisanzurira mu cyaha, nyamara ikikorewe mu mwijima ni igihe cyo kugitangariza ahabona, kuko ibyakorewe mu rwihisho byose bizashyirwa ahagaragara, kugira ngo ububi bwa mwene muntu bwigaragaze kandi bushyirwe ahabona. Ni igihe buri wese agiye kugaragazwa uko ari, ba bandi rero bambaraga uruhu rw'intama nyamara ari ibirura, bakaba bagiye gukozwa isoni kandi bakaba bagiye gushyirwa hanze, bityo bakazabura uko bifata, kuko benshi bazaseba imbere y'abo bayoboraga ndetse n'imbere y'abo babonaga babarusha amaboko. Ni igihe rero tugiye gutesha agaciro ibikorwa bya mwene muntu bibi, kugira ngo ububasha bwa Data burusheho kwigaragaza. Nkaba ndi imbere rero nk'umusare, kandi nkaba ndi imbere nk'umukubuzi, nkaba ndi imbere nk'umufuzi, kugira ngo buri wese mumese kandi buri wese mukeshe kubemera, kandi buri wese mbashe kumugeza ku butungane no ku rukundo Uhoraho Imana yifuza. Erega kiremwa muntu aho ava akagera ari mu ntambara ikomeye, nubwo benshi bagaragaza ko bafite amahoro, ariko kandi nta mahoro yo mu mubiri, nta mahoro yo mu cyaha, nta mahoro yo kurenganya abandi, nta mahoro y'ikibi, ahubwo amahoro nyakuri ni amahoro akomotse ku mutima, kandi ni amahoro agabwa n'Uhoraho Imana. Ni igihe rero buri wese agiye kujya akora icyaha kikamurya kandi kikamutesha umutwe, bityo rero tukaba tugiye kubuza amahoro benshi mu isi, cyane cyane kugira ngo baribwe n'icyaha cyabo, bityo icyaha cyabo kibatere guhinduka kandi kibatere guhindukira. Hari benshi bazahindukira atari uko babyifuzaga, ahubwo ari uko nyine ibikorwa bikomeye bya Data byababujije amahoro, akaba aribwo rero buri wese azagaragarizwa imirimo ndetse n'ibitangaza, kandi buri wese akagaragazwa aho ahagaze, kandi buri wese akagaragazwa uko ari, hatabayeho kwihishira kandi hatabayeho kwiyoberanya. Erega indyarya zabaye nyinshi kandi indyarya zaragwiriye mu isi, niyo mpamvu ibyo bikorwa byose by'umwanzi shitani yabibye mu isi, yabibye mu kiremwa muntu, kuko mwene muntu yari yatowe kandi yari yaremwe ari mwiza kugira ngo isi ayihindure nziza, ariko kandi ayigezeho umwanzi aramwikururira kandi umwanzi aramuyobya. Ntabwo rero twakwemera guhomba ikiremwa muntu, ntabwo twakwemera guhomba roho ya mwene muntu, niyo mpamvu tuje mu bikorwa bidasanzwe, ariko kandi iki gihe tukaba turi kuburira mwene muntu kugira ngo amenye ibikorwa biteganywa kandi byatangiye kugaragara, ariko benshi bakaba bagikomeje kuba impumyi. Nyamara ibihe ntabwo ari ibisanzwe, ibihe byarahindutse. Uyu munsi rero ni umunsi udasanzwe kugira ngo buri wese yikomange kandi buri wese arebe imigenzereze ye mibi, arebe imigenzereze ye uko iteye ndetse n'uko ihagaze, kugira ngo Yezu Kristu wihinduye ukundi arusheho kubahindura ukundi, kugira ngo abakure mu kibi abashyire mu cyiza. Ni igihe rero yururukije imirasire ye ikomeye kandi imirasire ye y'impuhwe ndetse n'imbabazi, kugira ngo avugurure buri wese kandi avugurure buri kiremwa cyose aho kiva kikagera, bityo amaraso ye yameneye ku musaraba yuhagirwe na benshi kandi buri wese abashe kuyogamo. Intore z'Imana, bana banjye, ndabakunda kandi mbahaye umugisha wanjye wa kibyeyi kuri uyu munsi udasanzwe w'ibikorwa bidasanzwe, ngira nti nimwivugurure kandi imburo yanjye, imburo y'ijuru, ntimuyiteshe agaciro kandi ntimuyiryame hejuru, ahubwo buri wese aharanire ko yagira ikimukuraho kandi yagira ikimuhinduraho. Hoya ijambo ryo mu ijuru ntirikabasige uko ryabasanze, kandi ntirigace mu gutwi kumwe ngo ritungukire mu kundi, ahubwo murye muryuza, bityo igihe cyose murizirikane kandi muritekerezeho, bityo ribashe kubarema kandi ribashe kubahindura ukundi. Ni igihe rero tuje guhindura ukundi isi yose mu buryo bukomeye, kugira ngo tuyivugurure ndetse n'ikiremwa muntu tukivugurure, kuko tutazakomeza kurebera ikibi cya mwene muntu, kandi ibikorwa n'ibihano bikaba byarurutse kandi byaratangiye, ariko benshi bakaba bagikomeje gukerensa. Turi kugenza buke, ariko kandi igihe tuzashyira mu muvuduko, benshi bazahinda umushyitsi, benshi bazakangarana, benshi bazakozwa isoni, benshi bazataka badafite uwo batakira, kuko naje mbasanga kugira ngo mbagirire impuhwe kandi mbakire, ntimwanyakira ahubwo murampinda, nyamara muzaza munsanga ntaragiye kandi ntakibateze amatwi, kuko nanjye igihe nabashakaga mutanteze amatwi kandi mutumvishije icyo mbabwira. Hari igihe kizagera ijambo ryanjye ntimwongere kuryumva, kandi hari igihe kizagera ijambo ry'ab'ijuru ntimwongere kuryumva, kugira ngo mutungwe n'ayo mwavomye kandi mutungwe n'icyo mwumvishije. Kuba rero nzaceceka kandi kuba ijuru ryose rizaceceka, si uko bizaba bidushimishije, ahubwo ni uko tugosorera mu rucaca, bityo rero ikiremwa muntu akaba akomeje kwihinda kandi akaba akomeje kujya kure. Ariko kandi naho tuzaceceka, abacu tuzakomeza tubayobore, aho twashyizeho ikimenyetso tuzakomeza tubarinde kandi tuzakomeza tubigaragarize, tuzabakoreramo imirimo ndetse n'ibitangaza. Ariko kandi ni igihe cyo kugira ngo mwitegure, kugira ngo igihe muzaba mutumvira ijwi muzabashe kuba mwaravomye kandi mwaravomerewe. Biremwa by'Uhoraho, ntore z'Imana, mwebwe mwese muri ku isi hirya no hino, murabwirwa kandi muraburirwa kugira ngo mwishakire inzira igihe kikigendwa, kandi mwishakire imyanya igihe kikiriho, kuko ari igihe buri wese agomba kuvoma kandi akuzuza, kugira ngo azabashe kubona amazi amutunga mu gihe kibi kandi mu gihe cy'impeshyi. Ngaho rero ntore z'Imana, ndabakunda kandi ndabakomeje bana banjye, nimumenye kuvoma mwuzuze, kandi mumenye no kuvomerera abandi, ba bandi b'indangare, ba bandi ba ntibindeba, ba bandi badashaka, ba bandi badakorwaho, ba bandi batumva, kugira ngo igihe nikigera nibakomangwa muzabashe kubaramira kandi muzabashe kubafasha. Mbifurije umunsi mwiza kandi mbifurije kugubwa neza, sinzigera mbatererana kandi sinzigera mbajya kure mwebwe mwese. mwakomeye kandi mukemera kwihambira ku ijambo ry'Uhoraho, kandi mukemera kwirekura, mukemera gusiga iby'isi n'ab'isi, mukemera kuba mu mutima mutagatifu wa Yezu Kristu, kandi mukemera kuba mu gushaka kw'Imana, ntabwo muzigera mumwaramwazwa, nta nubwo muzigera mwikorera amaboko, ntimuzigera mubura uko mugenza, ko nzagendana namwe kugeza igihe cyose kandi n'iminsi yose y'ubuzima bwanyu. Mbifurije umunsi mwiza, ndabakunda cyane, nimukomere kandi mukataze, mwibikire aho imungu itagera, kandi mubashe kubitsa heza kwa Data, kugira ngo azabashe kubungukira kandi azabashe kubaha ibyishimo bihoraho. Amahoro, amahoro, ibihe byiza. Ndababuriye mwebwe mwese mwumva, kandi ndababuriye namwe mwese munangiye amatwi, kugira ngo mwumve kandi mwumve icyo mbabwira, kuko muzashaka kumva igihe kitakiriho. Amahoro, amahoro, ibihe byiza, ndabakunda cyane bana banjye. Ndi Mariya nyina w'Imana, umwamikazi w'ijuru n'isi. Amahoro, amahoro, ntore z'Imana kandi bana banjye.